ukitadashing youth. Iyi ni filimu udakwiye gucikwa cyangwa se ngo uzayibarirwe. Muzajya muyisanga kuri website yitwa agasobanuyetimes.com. Ibi ntari ubutamu. Mbibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel ya The Great Entertainment kugira ngo filime nk'iyi ntikagucike. Bwira mugenzi we ko bibera ku agasobanuyetimes.com. Aha ni filime uzasangamo inkuru za Beichi naba Baili ndetse na Western Chu. Aho Baili yaje kwataka Western Chu ndetse na Beichu because akurangira nabi, ariko nanone izo nzangano zose zaje kuba hagati y'imiryango ibiri yari ikomeye cyane mu gitwa gazina ni Sakwiti, aho umuryango w'abagu ndetse n'uw'abayani bari bahanganye. Inzangano zatangiye aho umuryango w'abagu wari umuyobozi wabo yaje kwicwa, bikarangira umuryango w'abagu uhatijwe n'uw'abayani kugira ngo bakore marriage alliance, biza kurangirwa nyinshi z'ibyivanzemo. Uwitwaga Gu Jianmen ashatse kugira ngo yihorere urupfu rwa mukuru we bishe wari umuyobozi w'abagu, aribwo abitwaga ngo ni Dark Liver. Umbrella Ghost yabivanga mu gisagara aje kugira ngo atange backup ku masezerano ya Mpanguhe, fasha ngo ufashe nta kindi. Ku rundi ruhande aribwo twabonaga umusore muto cyane witwaga Baili Dong Jun ndetse n'uwitwaga Sikong Changfang baje guhangana mu mujyi urugamba rutari rworoshye. Izo zose ni incamake za episode ya mbere, niba ushaka kuyireba neza witonze ibindi byinshi utari ubashe gusobanukirwa hano jya kuri website yitwa agasobanuyetimes.com ukore download uyirebe. Nta ndaye umujenye ntawe uguhagaze hejuru, ni ubuntu. Urugamba ntabwo rwari rworoshye, nibwo byaje kurangira batawe n'undi musore tutamenye uwo ari we. Ibindi birambuye tubonane muri episode ikurikira, episode ya kabiri. Bibutsa ko ni kugasobanuyetimes.com, kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. Be the great.